Yes, reka twongere tubaye ikaze mwe mwese mwahisemo gukurikirana buri deal muramuzi iyi ni channel ye, iyi ni channel yanyu mukunda, ndetse mugenda mumukurikirana. Hari n'abantu bagenda bamwita padiri ariko nanone turaha ngenda aha mu kada wanyu kugira ngo nganire nawe bibaza abantu bamwibazaho cyane cyane kuri blessing yagize indirimbo nziza yakoze yayise ku ikofe, ariko nanone yiganjemo kuvuga ngo ku gipfunsi. Twagiye tubibabwira, nagiye nkora inkuru nyinshi ndetse namwaproshe kugira ngo mbahagararire tuganire ibintu byinshi tumwibazaho abakunzi be benshi batandukanye. Sinzi rero na yampaye ikaze aho akorera, sinzi nimba n'ubundi agiye kongera akarimpa aha kuri channel ye, channel y'abakunzi. Murakoze cyane abantu bakurikiye muri Diru channel, ndabasuhuje. Mugire ibihe byiza, ikaze nanone kuri katedrali. Umukada akaba yambwiye ati ngiye ngiye kuza mbanze nanumve mbariza abanyarwanda ibibazo byinshi tuba twibaza. Urumva rero bitewe n'uko njya nanabwira abantu mujye mudusura kuri katedrali, haba abanyamakuru, abantu basanzwe, mwaza mukadusura. Ni muri ubwo buryo rero njye ntashobora gukora amakosa angana gutyo kuba nakumye ikaze kuri katedrali. Ni ibintu bidashoboka cyane. Hari umuhungu ujya kuvugira ati itereke ati ushyiremo agakeregeshwa ati wikunkumure ati noneho witerekure ndekuri imiriro. Mucambuzi asansana rero buri deal aha niho kuri katedrale, aha niho nawe ujya witereka urekura. Ni ibintu abantu babona mu buryo butandukanye. Hari abashaka kubona ko waprovotse kiliziya muri wa mujyo myambarire, uburyo utwaramo amagambo muri ya toya misa. Hari abandi babona ko ari komedi. Nagiye mbibona ubisobanura cyane ko utari umukomediye. Nigeze no kumva inkuru yuko bashatse no kugutumira muri Jens Comedy, ariko ubwo yenda uraza kubicaho nimba bye ntaribi. Ariko ndagira ngo dutangire kuri katedrale, ku gitekerezo cyo kwinjira muri ibi bintu by'amamisa, ndetse n'ahantu watangiye gutekereza gushyiraho Momo Pay, ku biganiro byawe byo tubizi kuri za Rayon Sports gikundiro yacu. Ibyo si ibya buri muntu, dufite abantu dukunda bafite igikundiro, ariko kubwira abantu ati dore Momo yanjye, cyane ko hariho n'ibintu by'utunyenyeri tuba tubuze ubuhuha muri showbiz, wowe ugahitamo kwaprosha abakunzi bawe ucishije muri uyu mujyo. Byaje gute wagiye ubikunda kugeza ubwo ushinze icyitwa katedrale, nacyo kiri mu izina katolizme cyangwa y'abakatolike? Ibyo byose ubyinjiremo udusobanurire. Buriya rero hari ikintu kimwe kibaho gisetsa, ni ukuntu twe tuba mu isi imaze kugera kuri revo yuko tuba tugomba gukoresha ubumenyi rimwe na rimwe twakuye aha n'aha tukabuhuza n'ubwo twakuye aha n'aha. Hari ubwo wakuye aha bushobora kwivanga bibyara ikindi kintu, ariko abantu benshi bakavuga iki kintu kirasa n'iki, ukaba wavuga ngo ibi bintu ni iby'ungu. Ariko mu buryo nemera mu religion nemera ko ari ibintu by'ingirakamaro cyane. Yego, ariko rimwe na rimwe si kamara, iyi si yo kamara. Ni nayo mpamvu haba abaprotestanti, hakaba abakatolika, hakaba abadivantiste, hakaba baki. Sinumva ikibazo havuka noneho waba buri dero ukaza ukavuga ngo bo wenda n'urugero ndi gutanga ntago ari chat ndi kurema, kuko njye mpamya ko nk'ubu kugira ngo ndeme chat ibe nka chat iraho ihame igira amategeko ngenderwaho ibirango inyizerere, ni ibintu bikomeye cyane. Hari abantu benshi bashobora kuvuga ngo work hard wazabigera, ariko hari nk'ibintu biba binsaba kutuza, kwitegereza, kugira ibintu byinshi niga. Muri make byasaba nk'uko nk'iki gihugu wenda cyangwa burira nk'ubuzima bwose nsigaje kugira ngo utakora message. Oya, kugira ngo wenda nshinge nk'iyo myemerere iyo myemerere cyo kubidini. Urumva ni nk'ibintu biba bikomeye nanone tanire kugoranamo, kimwe n'uko nanjye nanabishinze ntabwo nk'ubu byazagafata ari njye iwacu. Urumva ni ibintu twinjire kuri kiliziya, kuki wahisemo kubyita ugahera kuri katedrale, inkuru ukoze ukandikaho misa, ni ibintu n'amagambo nato usomeramo umukada. Yego, none se kubera iki wiyise umukada? Uri umukada, abakada bakora iki? Biba bigenze gute? Bigenda gute? Cyangwa se wenda njye nitwa Robert, reka mfate urugero.
izina Robert hari abandi baryiswe hari nabandi bagiye baryitwa ariko kubera ko amagambo urashaka gusobanura ko ari izina rusange izina ushobora kuza ugakoresha undi muntu wese kimwe nuko ari giye mvuga ati nibazirika kimwe nuko mvuga ati niki niki ni sinagogi niki paruwasi yiniyi ariko sinzi impamvu nyina abantu bagomba guhuguba bona yuko ibintu bidagomba kuvuka by'ubwabyo ngo hari ahandi byegamiye kandi ugasanga igitabo nsoma cyane ko kirizi ikomeye mu matorero ayo yayandi kwise ibyo birashoboka niba yarariyo yanabyaye abaprotestanti ikabyara abadive ikabyara abaki urumva ko nubundi kuba havuka n'ibindi bakayibyitirira wenda sinabifatamo ikibazo kimwe nuko ntanazi nimba ariyo yanabyaye nibyo bindi neza nabirimo ubwo mbibara muri ubwo buryo nyine baba bavuga ati naba naho bavuye naba niho bavuye naba nibo bavuye bikarangira mbyakire ko nyine nkavuga nti uri gusobanura ko bita utari serious kugeza ku rwego wakinjira mu idini runaka ku rwego washinga urusengero cyangwa si iyo myemerere nicyo uri gusobanura gushinga imyemerere imyemerere itandukanye no gushinga urusengero urusengero gushinga urusengero waza ukubaka ukabwiriza abantu ukagira gute ukagira gute gushinga imyemerere rero ni impinduka urugero nko mu gihe cya kera rijya abantu biziraga Imana yitwa Zeus hari igihe haje zigiye baravuga ati hari umuntu wazaniye abantu umuriro mwisi basenga uwo nguwo bukeye barabivugurura baravuga ati none Imana ni izuba niryo ricana ahantu hose rirasa n'umucyo rigira gute bibiryo gihe hari igihe cyageze barabivugurura bigira kuri abo baze Yusi kugeza igihe bagiye babivugurura bigeze kuri Yesu hari n'ikindi gihe kizagira bavumbure ko Yesu nawe ibintu bye bidafite azduka ibindi nibyo nakubwiraga byo guhimba imyemerere mishyashya ntabwo woroshye ariko ntabwo ibi bintu urimo ari comedy biri serious oya ni buri diru nyine buri diru komedi ntiyaburamo inyigisho ntizaburamo uturirimbo ntitwaburamo poweme ntizaburamo kugira agakeregeshwa wakitereka ugaba ngo umugani wa mutambuzi ngo mutambuzi ngaramo kugira ngo ngo agakeregeshwa urumva turekura ni ibintu biraho ngo urumva ni buri diru ni ibintu nange ngenda mfinyura uko mgenda mbona nyine rimwe na rimwe nkabo vuga tanga ndabona bitakigenda neza nahindura nakongera maka bya bintu nyine biransaba kugira ngo wenda mbigeze ahantu bisa naho biganishwa nibyo nakubwira ngo hari yego buri deal twihute ibi bintu bikora nka kariyeri yawe ubona izaramba igihe kirekire bon uko bukeye nuko bwije ngenda mbyiyumvamo nkumva na kazi nakora sinicwe n'inzara nkumva na kazi nakora kansaka nkongera mu bwenge kakagira umumaro nkumva na kazi nakora kakagira icyo kamarira abandi bantu kuko njyewe nshobora no gufata n'abantu tugakorana kandi bakabona amafaranga bahemba yego urumva uko bugenda bucya nuko bwira bugenda hari ikintu bishobora kuba byakukipa muri njye bihindura mu mitekerereze mu bitewe n'ibyo mbona hakaba n'igihe nk'ubu ntungurwa nk'ubu nge sinarenzi ko hari umuntu ushobora kwicara akareba ibihangano byanjye kuri telefone ye akifata agakupa akabanza kwandukura nka nomero de telefone cyangwa mu MoPay akava kuri YouTube akajya mu gukanda utunyenyeri agakanda akibuka ya nomero akayitengezamo akohereza amafaranga urumva ko kazi kandi hari n'umuntu uvuga ngo mu mwandire subscribe ahantu bakora gutya rimwe bakanze ukabona ntago bahakanze urumva rero it means hari abantu bashobora guha agatira ibintu wenda nubwo waba ubikora ukina cyangwa se ugira gute wowe ubwawe bigatuma wabitekerejeho cyane wakongeramo ubwenge wagiramo ubuhanga aribyo nakubwiye ngo njye hari abantu ibintu bakora kumbanganiriza ibitekerezo bampa bigatuma nshobora kugira indi mitekerereze niyo mpamvu rero nari nkubwiye ngo kuba navuga ngo tukiraho ibi bintu bya MoPay byaje gute n'ubuzima bubi warimo wizeye abanyarwanda ko bagiye kubigukorera tubizi natanze urugero nko ku ikipe nka Reyo nibyoroshye umuntu yarwaye se ariko we buri kiganiro cyangwa se buri misa usohoye ugashyiraho MoPay ese koko barayakanda ese feedback wakuyemo ni iyihe nakubeshya abantu barakanda
nkora kanda ntago njya nsoma nta narimwe burya nari iteretse ku kantu niko nanone ubundi nabwo bwira si muwa mumbona ariko njya mbibabwira ngo hari igihe biba ngombwa ko umuntu yitereka none se ubwo abanyarwanda barankunda yewe ibyo bintu ngendereye n'etwo n'agahinda cyangwa birashinaga ari abantu bose bagirira gutyo ni ukuvuga ngo rero kuba sinibuka ahantu warumbajije mu gakeya ngo ku maturo ukuntu byaje Momo pay ntabwo ngiye nabyutse mu gitondo ngo mvuge ngo ngiye kuzana abantu ngo mbabwire ngo mumpa amafaranga mugire gute ahubwo yego ntabwo nari mfite kuba nayabona ngo nyabure ariko nge ndi umuntu wageze igihe mbona yuko nta muntu uzantuma support nimwe ibyo mbyakira atari no guhangana atari no kugira n'umikorere yanjye akenshi ubona ko mu mikorere nkora akenshi nuko ndekura indirimbo ukabona nayisharingiye nagira amahirwe nkabona nawe urayikunze ukayisharinga nkavugana none abantu batangiye kuba bari kumwe nanjye aka kenshi ni imagina yuko rimwe na rimwe umuntu atagufasha kandi ntubigiremo n'ikibazo ibintu by'amaturo rero rimwe nari narekuye akamisa ngo ugasetse abantu ngiye kubona mbona umuntu aravuze ati gushyiraho na momo duture nyishyiraho babonaga ari mu rusengero kuko iyo icyo kintu tukizi mu nsengero oya nta nubwo ari mu rusengero nyine nuko ubwo babijyanye muri uwo mujyi akenshi nge ntabwo ari nge warimye ibi bintu ahubwo ni ibitekerezo by'abankurikiye abankurikiye bampa ibitekerezo nkabidevelopa nanjye nkagira ibyo nongeramo hari ibyo nzagura ibyo nkabikuramo nyitanze muri comment bon mbona baratuye icyo genda byibuka amafaranga yangira natuye narindi nari hari hari no kugwinya imfura nugamye ahantu numva umuntu aratuye ndamuhamagara ndamubwane se ko munyobeje amafaranga kuko ari igihe n'ubundi utanimereye neza ariko nyine warabyakiriye rimwe na rimwe bitana kugira umuntu mubi ndamuhamagara ndamubaza kumpa aya amafaranga bigenze bite urayayobeje arambwira ati ndayakwihereye ndemeye uranejeje abantu bakomeza kumbwira ati jya ubyandika muri komenti nguko uko nagiye mbyandikamo birangira ubu ngubu noneho njya kubona nkabona iko filime ye rimwe na rimwe ubwo wenda naba ntayabonye avuga ati ubwo wenda nasomye imisi ibike ubye turi mu matariki mabi ubye abantu ntayo bafite ubye ntiyanarebwe ntiyageze aho yagombaga kuba iri ibyo by'amaturo nuko bihagaze gusa ntago navuga ngo ni ibyo mbangamije gusa ni ibintu byinshi gusa nanone ni ingirakamaro n'abantu bayampa ni ingirakamaro cyane ndanabikunda ndanabashimira cyane nyemerera tunyarutse buri no kwira nari nabanje kujya mu kazi nyine ariko dufitanye gahunda sindirimba badufasha bakaba bacanyira itara kugira ngo Itara ntabwo ryacana n'ubundi ndazakongeramo lighting reka dukomeze rero kubite tubangura wowe buri deri wagiye ugaragara muri topiki zitandukanye abantu bakaba banakumva nabi bakagira ngo ntiwemera bibiliya urwanya imyemerere ni ibintu pinga uca amazi ari nayo mpamvu bavuga ati kuki abishyiramo komedi nyinshi ubwo ndi kuvugira abakunzi bawe batandukanye nkurikije kurumba mbyumva ku mihanda iki kintu urakivugaho iki noneho mu magambo make myemerere yawe ni iyihe bibiliya uyifata gute mu magambo make nibiba ngombwa tuzarambura ariko uhagaze mu myemerere mu magambo make mu bijyanye n'imyemerere n'Imana yego myemerere ni ibintu by'ingirakamaro cyane abantu bagomba kugira ariko mu bijyanye nanjye n'ubwenge bunagezweho n'imitekerereze no gushyushya umutwe bigezweho kuri iki gihe rimwe na rimwe imyemerere hari ibintu ibangamira hari iterambere ibangamira hari imyumvire ibangamira ari nabyo hari ikindi gihe no mu gihe cya kera aribyo nakubwiye iy'icyo gihe yagize iby'ibangamira irari ni waringwa ibyo byazibuse ibivaho ibyaba ntuza bivaho hava isezerano rya kera hageraho ba Yesu nabo hari igihe bazavaho haza abandi muri iki gihe rero imyemerere akenshi hari ibintu ibangamira gusa nanone irimo izinde diti abanditsi bazanditse urabona ngende umuntu ukunda gusoma nkakunda gukora ubushakashatsi nanone udafite naho nzaba presenta ngo mbone amafaranga justement kugira ngo nyine mbukore gusa numve nihagije mu bushakashatsi rero nakoze byatumye niga n'ibitabo by'intumva bibiliya nk'umuntu ukunda gusoma bibiliya sinaba narayihereje yego urumva nayigiyemo
biza no guhurira nuko nigeze kugenda mu kwibutsa abantu ko ari cyo gitabo cyasomwe n'abantu benshi nimwe imwe nimwe yabaye Yehova bahamya na bahamya wa Yehova ntagara bahamya na bahamya ba Yehova yego ntagara ba Yehova niko bambwiye bari bitabo bibanyigishije niki mu byukuri bibiliya yigishije ku gatabo ndumva hari agatabo banyibabaranyigishije ndakajyamo numva ibyo wambwira nigaga mu bana nize mu badive ari cyende zagiye zimbaho mu buzima zituma nkunda guca muri ibyo bintu byose njyewe mu buzima bwanjye bwose sinikosa ryanjye ni ry'Imana ngiyumbi karaze gutya nsanga Imana itabo nta nuwo ngira ngo mbyigishe nawe ngira ngo tukiraho imyemerere yawe nuko wemera ko nta mana ibaho nta mana wemera Yesu nawe ngira ngo mbyigishe yego Yesu mu bitekerezo tuzabibaganiriza nyine Yesu ntumwemera nawe oya hari umuntu ushobora kubaho abantu bakamurwanira ishyaka bakamwandikaho ibintu bashaka ibyiza byose niwe wateguye imigati arayitubura bakavuga ati sibyo hakaba bo babwiye ati ko kuki mukwirakwiza ibinyoma ati n'ibyanyabyo nibe bakagirye bakabita bakagomeza bakamurwanaho kugeza igihe ibintu utagifitiye igaruriro bigemerwa ijode nabonye ntuzabura kubona aho babita ngo nabatagatifu ntuzabura kubona aho babita abantu bagiye barwaniye izo ntambara kimwe nuko nabategevara nabo ari ibyo barwaniye wenda n'iri gushaka guhindurwa ngo basebejemo Yesu cyane oya biya bamuzabigireho n'ikibazo uzukuntu se ngo nabazana yihindura nubwo iryo tegeko byo byahinduka ibyo birashoboka yuko ibyo byanapfiye umuvumo Yesu umwemera nk'umuntu umeze ute Yesu n'umufilozofe nk'abandi simvuga yuko ta mu basokrate ntago ari ku rwego rwa Sokrate Sokrate n'undi muntu mu bijyanye na filozofia Yesu wenda n'umufilozofe umuntu ufite ibitekerezo ushobora kuganiriza abantu agatuma watekereza ikintu akaguhindura imitekerereze kandi iganisha mu nzira nziza kuko inzira nziza niyo kwirinda icyaha icyaha ni iki cya kintu kwica itegeko ririho icyo gihe bari icyaha ushobora kuko ntabwo nkunda icyaha ku cyaha kitigira ingaruka ingaruka ziteza ibibazo ibibazo ni ugupfa ni urupfu nibyo bizana ushobora kugira ibibazo n'upfa ariko at the end bishya bimwe imbuto z'umwuka wera urazizi zanditse mu bagara oya izo ntazibaho imbuto z'umwuka wera ntazibaho nta nubwo abantu bo bakwiye kwera ni nayo mpamvu ibintu bigenda bitanga abantu ntabwo abantu ubwo ari kuryogereranya naryo urumva ko ryawe rifite akamaro ariko abantu bo bakwiye kugira imyitwarire ijyanye n'igihe barimo ariko nanone itagamije kugira icyo yangiza ubwo birumvikana ko naba Muhammad utabemera nyine nawe oya ba Muhammad ndabemera gasani ndamwemera ryangombe ndamwemera kimwe nuko twemera n'abandi bantu bafite ibintu bakoze hari abagize abantu rwanashyaka babirukaho bitewe n'inyungu babibaragamo baraza babubakiraho inzu baravuga ati inzu ni yuyu sinatwe turi gukontrola ibi ni uyu nguyu yagiye no kubobisikamu yagiye kububakira amakadasitere mu ijuru mube muzana amafaranga hari ibintu ari kugenda yubaka bakaba ari nabo bayarya rimwe na rimwe ntabwo rero ni byinshi nyemerera tugere rero ku ntego nyamukuru yatumye nza aha ngaha ariko ndaza kukwibutsa utuntu nka tubiri gusa kandi uze kunyemerera wenda sinzi nimba byibuka cyangwa se uko byagenze ariko wagiye uganiriza abanyarwanda cyane ukora ibiganiro bitandukanye ku matopiki uvuga amateka Nyanza mu Rukari yahuye nawe by'ubwami biki sinzi nimba icyo kiganiro kikiri kuri channel cya waragisibe icyo kiganiro naje kugikura aha ubwo se bya nimba waragikuyeho ubwo bisi waza kubikata wenda nimba sinzi oya ntabwo ni ngombwa kubikata kuko n'undi gishobora kuba naragikuyeho kigeze nko mu 4000 bitatwiyanzikire yego nyuma byaje kugaragara nawe ubikomozaho gato ko wakoze misa uyita tunweresi wipanze akazi urebye gahunda z'igihugu urebye iterambere cyo basaba urubyiruko ndetse itanga feedback nziza ikubyarira umusaruro waje no kubivuga mu nkuru sibye ko twe tuba tunakurikirana ayo ma event ababa
uza kwisanga ahantu reka mbyite nk'abantu bavuga ari kijyana bari muri showbiz bari muri uru ruganda bafite ukuntu bazwi ubwo ndi kuvuga abahanzi abanyamivugo comedian bo bantu b'abasinia uri mu bintu bya byaragu nabonye warakoze inkuru nk'umuntu watunguwe ariko nanone ukura misomo ki ubisobanura ute muri make ya wisanze kuri stage cyangwa event nange mu buzima busanzwe harakajambo kigeze kuncamo ngo tunwerese yego nago narinzi kari na gahunda ya leta n'umuntu wakambwiye arambwa ati tunwerese hamwumva ibintu byo kunywa tunwerese nago rero burya vibe zigufata ukuntu nta nubwo naringamije n'amafaranga agenkura ibintu bimve ndatekereza nkavuga ati nk'iki kintu ariko wakikikorera iki kintu wenda nkavuga ati kiraza gutanga hari ibyo nkora wenda ntitaye kuri feedback kugira ngo wenda cene gomeze igire move hari ibyo nkora nkavuga ati ibi ngibi ni ukugira ngo wenda ngire n'ubutumwa naha nk'urundi rubyiruko n'abantu banyumva mbutambukirizemo ngire ikintu nabagenera nza gukora pesa rero yatumwereza iyo naringamije nta nubwo navuzemo inkuru nyinshi ni indirimbo gusa n'ubundi bugambo bundi ndaturisha ndigendera nyuma nagiye kubona hari naka video kandi naciye ku muri Twitter hari nakabonye kuri Twitter karatembera nanjye ndakabona nka posting kandi birashoboka kuko wenda ari nk'aho waba warabonye nk'ayo mukuru kuko icyo kiganiro ibyo bintu sinagiye mbigarukaho cyane hari harimo n'abandi bahanzi bandi benshi n'abayobozi bagiye barimo gukangura urumva muri ibyo bikorwa byo gukangurira abantu kunywa inzoga nkeya kugerageza uburyo zangiza uburyo zigira gute urumva nanjye wenda video yanjye yari yabagezeho then baravuga ati ariko aka kantu nako urumva ko gafite meaning nk'umuhanzi nk'umwartist ubwo buryo nanjye nisanze mu bandi bahanzi nagize n'amahirwe yo guhura n'abo bahanzi bandi ba melodi bandi hari hari abahanzi benshi ku ka video ndumva karagiye gaca ku mbuga ahantu hagiye hatandukanye ariko nyuma yaho waje kugaragara nanone mu musangiro n'umuyobozi mukuru w'igihugu yatumiye urubyiruko nawe uza kongera urahisanga aho hari agacomment wakora cyangwa se excitement wagize icyo giye kugira ngo nayo yisangize abakunzi bawe umukuru w'igihugu akunda abanyarwanda bose yego nagaro kuvuga ngo wowe oya oya sikare nago hari hari muri gahunda y'iki yaravuze ataba tireka abantu umunsi mukuru mbifuriza umunsi mukuru aho rero nanjye nari impari nk'uko bivuze nanjye ntangira umunsi mwaka ngirirwa amahirwe yo kubona nyakubahwa n'amaso yanjye ngirirwa amahirwe yuko namurebaga avuga ijambo ndaho ngaho n'ibintu byanashimishije cyane byanampinduye imitekerereze cyane bijyanye n'imitekerereze nari mfite mbere y'uko duhura njye aho ngaho na nyuma y'uko mpava byanahinduye n'ibitekerezo nari mfite nyine ukuntu niyumvaga ngiye muri ngewe mbere yego bitandukanye nuko niyumva umva turi kubyumva ni privilege ikomeye kuba wa ibyo byonyine nge kuba namwibonera gutyo bundi mbere nigeze kujya kumureba urabona n'ukuntu ngana gutya mu byigano mwinshi byatari birangira nanamubonye birambabaza byatari bituma nyine n'ubundi ntakundaga kugerageza kugera ahantu ari nyine ubwo ariko wenda icyo gihe namubonye umwegereye ni ibintu byanshimishije byatari byaranshimishije nisanzeyo nyine sinzi ko hari ikindi ubwo wenda babyumvise nta kantu narinciyeho gusa kugira ngo dusangize uko bimeze ndagira ngo twinjire rero ku ndirimbo ku ikofe cyangwa se ku gipfunsi ubwo uraza kudusobanurira ni he haturutse iki gitekerezo ese ni muri ya patriotisme yari kurimo ese ni amateka yaba umuryango wa RPF yaba uburyo babohoje igihugu amateka se waciyemo cyangwa n'iki kintu cyari cyakubayeho ugatumirwa cyagupushinze cyane kuba wagira igitekerezo cyo gukora iyi ndirimbo kujya tuze no kwinjira ku bavandimwe mwayifatanyije
Bon, nuko twayifatanyije na bari abavandimwe ngiye naraje. Ubwo urumva heri inyuma. Hari buzemye ibintu. Itekerezo cyahereye. Njewe mu bitekerereza uko bisanzwe maze igihe kinini mu Rwanda. Change nyinshi zabaye umusaza ari uyoboye iki gihugu nari impari nzireba hari zabaye ndabyibuka abantu bakuranya katsi mu gihugu byo bintu nago byari byoroshye hari abantu bari hanze babaga bavuga ati bari gusenyera abantu inzu bazimaze abantu bari kuba mu gasozi bitwaje ibyo bintu kandi hakaba hari nabo bagumura kwambika abantu inkweto none kubwira abantu ati mujye kwambara makiti bari mu muhanda babasubiza inyuma bigoye ariko kandi ukabubona umusaruro byatanze kandi hari abandi bavugiraga hanze nabo bavuga ati none hari abamaze hakikubitamo bino bintu byo kubwira abantu kwivuza mituweli ngo mituweli ngo abantu ngo baburaye ngo urumura bayigisha kwivuza ariko buriya umuntu wagiye kwivuza yarembye bakamuca ibiceri bingahe bakabona baramuvuye buriya yahise amenya impamvu ibyo bintu babimubwiraga ni ihuza nzira noneho ni ibintu byinshi ngiye byabaye abantu banga abantu barababwira mwirarana n'amatungo bitera izi ndwara mu buzima busanzwe nawe utekereza umuntu akubwiye ati wirarana n'amatungo yashyire hanze uzi ko hari na programme zo kugira abantu mwinya ku gasozi mujye kubaka amatuwarete nkumva bari abantu bo hanze none nabo bari inyuma nabo bavuga ati yarabamaze tibi ibintu yadukanye ntimukabumve nta mwanya dufite nk'urubyiruko twahuye n'ibibazo twaje muri generation y'ibibazo uburi kuri internet uscrollinga gutya kuri TikTok ukajya kubona ukabona umuntu yemernyemo ngo abantu ngo barabasenye ngo barabamaze ngo kandi bari kubwira abantu ati muraba mu manegeka imvura irazi bahitane kandi ubwo ngubwo ukajya kubona ukabona ejo bundi abaturage bari kurira nanone ngo urihite nta kimwe yadufashije ngo umwefura tujyanye kandi noneho n'isi turi kwinjiramo isaba igenda ibuza abantu nyine ntago ari ubuyobozi bubitera isi tujyamo iratuma buri muntu atagomba kugira ubutaka bwe iratuma umuntu atagomba kugira niho ibisigana nabo baba mu Burayi ubwabo ngiye ari abantu tujye tuvugana nkabona baba mu maparitoma babantu n'abandi bantu benshi bafite abantu nyine numva abantu wenda bari kurwanya ibyo bintu akenshi wenda nuko wenda bataha n'agaciro cyangwa se wenda bari kuzana n'ibyo bintu byo gushaka kwikubira no kugira gute cyangwa n'ibindi bibazo bafite n'ayo mahane yandi numvise hari n'ibindi bibazo baba baragiye batera wenda kugira ngo banikure mu isozi n'ibindi ibyaha abo nk'ubwo hari nk'urugero rumwe nago njyewe niga mu wa kabiri secondaire ejo muri 2015 numvise hari igihe nari ndi kuri YouTube mbona inkuru nyikandaho umuntu yaneye ubwoba ndabyibuka icyo gihe nahise njya kureba inshuti yanjye yari yaragiye ihene ndabibwira ati mu Rwanda hagiye kuba nk'intambara amenye ubwo uratwita tujya ahantu ducukura umwobo ubwo tuzitsimbamo urumva ukuntu umuntu aba yavuze ibintu byinshi akakureka amafoto y'abayobozi b'u Rwanda ngo bafite nk'imbunda gutya akavuga ibintu utazi ngo bya kera ibyo ngibyo kugeza igihe wumve igihe twabiriya birarenga turagomeza tubona nta kibaye tugira kugeza hejuru vundi witwa Nahimana yari kwiye bombe nayibonye ari nka saa cyenda njye nkangutse ngiye kubona mbona ibintu avuze nabwo ngira ubwoba nahise nishyiramo ko abo bantu babeshya bameze gute nyine ari abantu bo kuderanja gusa ni abanyabyaha ariko umuntu na kiliziya yarabwiye ibyo rwose byo u Rwanda rwamaze gucimaka njye aho iyo mpageze buri dire kandi bituma nkunda n'umusaza cyane niyo mpamvu njyewe natekereje nabo urubyiruko twebwe twagakwiye gufata iya mbere tukaba ari twebwe dushyigikira ibyagezweho kuko sinumva neza ko umuntu akakanyaza akazana ibyo bibazo by'amatiku ye kugaragaza yuko wenda ngo ari mukuri kugaragaza ubushobozi bwe wenda mukira gute urumva hari ikintu byasubiza inyuma byongeye no kuza kuvanga na system ukuntu yakoraga ugashyiramo urubyiruko karushyiramo izo politiko njyemba numva hari ibintu byasubira inyuma niyo mpamvu nahisemo kubwira urubyiruko kurugezaho mesaje imeze nka kuriya
ibyo bintu rero nza naraje tubiganira n'izi nshuti zanjye buri kantu uriya niwe wahise ambwira ati tujye muri studio ako kanya twahise tujyayo ndabyibuka nari mvuye ahantu bita Sonatibe twabaga Kicukiro duhita tujya muri studio turagenda nibwo dukoze indirimbo tuhita ku gipfunsi turayiririmba tukiramo amaririks tubura ibitero neza turavuga suraririmba iki tubura ibintu twandikamo kubera ibigwi n'ibyinshi ejo bundi ibigwi n'ibyinshi twabuze kwandika amahanga turushe kumenya ubuyobozi dufite iterambere dufite ibyiza tumaze kugeraho turi mu Rwanda tubire ngomba kwirekura byanze bikunze turaza turayikora ariko nkazajya ngenda mvuga nari ku bungubu ibintu mba ndi kuvuga wa mugani ubu ngubu ni bwoko kibiteye bite nkongera nkasubiza ubwo nk'inyuma nyimara n'igihe ariko ejo bundi nzakubwira umuntu ati ngwino dufate video mpura n'akabazo kuko wenda nta n'ibyangombwa nari mfite byo gufata ama video mu mujyi birangora ariko birangira tuyishyize hanze n'aba bahungu baramfashije kujya kuyita rero ubwo ndi gukubita mbangura ubwo ni buri kantu na buri nguni bwatangiye no kwirwa ndi gukubita mbangura kugira ngo twihute ngiye kuyishyira hanze tuza kuvuga ariko turayita ku gipfunsi turebye muri Google dusatinze dusanga ku gipfunsi tukavuga ati si ubu bazajya babwira Danise Mivumbi ati ngo nuririmba ku gipfunsi Onkere Gustine nawe menya yifite Gustine uti ku gipfunsi undi ati nawe ngo nuririmba ku gipfunsi cyawe undi nawe turavuga ati ariko twashyira ku ikofi ku ikofi tuyigira nka title ariko urumva ko nanone hari umuntu wambwiye ati ibintu byo kuba kofi tuyo washyizemo amakofi bizamo ibyo kurwana ati kandi ibintu byo kurwana nanone urumva ko atari byo turi muri demokarasi umuntu avuga ibyo ashaka wenda hakazamo ibyo kuganira kumvikana ariko nanone iryo ngiryo narirekeyeho ngiye ubwanjye ari ati kuko n'ubundi birasanzwe don't judge a book with its cover icyo gihe wowe bijajinze uko nguko uba wamaze kwica message ese ubundi nibwo haba ari kunuza understand twe turi kuvuga ngo iki n'abantu bari gusebya tubajya tumva basebya igihugu ngo bikinge ibiki niyo mpamvu nanjye naje mvuga ati reka tuvuge ko ari ibyo turebe icyo bitumariye niki ibyo bintu muri kuvuga byo bimariye iki tuzaho babyactinze kwa Kadafi tuzaho byabyactinze kwa Hussein tuzaho babyactinze na hehe nge rero ubwo uko wabyita kose uko wagira gute byose ngiye mfa kuma nzi message ibiri inyuma icyo bimaze nta rwango nge mfitiyenye n'abo bantu bandi wenda bashobora kwiyumva gute nimba navuze ngo hari abantu tugomba kurwanya ibipinga nge ntago mvuga ngo ni abantu bipinga nta n'ibipinga nzi nge ndabizi se nge hari ibyo mpura nabyo bikritika n'iki ahubwo nashakaga gusobanura wa muntu ushobora kuza agasanga wakoze ikintu nta kindi akoze kizima kirushikije icyo nta nubwo navuze tutwo mugenze gutya wenda mucice ibintu aha ahubwo ngo ashaka ngo ngubanze ngo system ibanze ngiveho ngo hanyuma tuze twapurike ngo ibyo bitotumanyera utabwira abo bantu n'abahari ibyo nibyo bipinga wabwiraga reka wivuga ngo na abantu baza bakatwangisha igihugu umuntu ushaka kuza agasenga akadutera ubwoba ku gipimo cy'uko muzi imibyizi twakoze aho hantu twe kugira ngo mbabarije urumva nta nubwo ari abo ngabo ubonetse kuko na njyewe nta n'ikibazo mfitanye nabo abenshi sinanazi n'izo bifu uko zimeze ntazo nagiyemo sinanazimenya ariko nk'umuntu urumva nk'uwo nguwo yari amemukiye nkanjye nk'uwo natanze ku rugero watumye tujya gucukura abantu ni mwebwe igihugu cyabahaye n'abandi bantu bose no mu buzima busanzwe n'abantu babaho naho duhuza si no kuvuga abarwanya igihugu cyose mu buzima busanzwe hari umuntu guti intege ukaza ibyo wakoze byose none nakora iki wapi igihugu agatewe rero n'ingoma indirimbo nta nubwo nayikoze nyenyine turi kumwe na buri kantu na buri nguni n'abantu bafite role bajuwemo ikomeye cyane ntago ari indirimbo yanjye ni yacu nk'urubyiruko yego ni yanjye ni ya buri kantu ni ya buri deal ni ya buri nguni ariko n'urubyiruko mwese muyumve nicyo kintu twifuzaga kugira ngo dukomeze guteza imbere igihugu cyacu
hatabaye misubiranye gusubira inyuma kuko ngiye numva yuko habayeho nyine uburyo bwiza buhari bwiza bwafasha abantu mu bushakashatsi n'ubwenge bwanjye hatabaye isubira inyuma twe twatora umusaza ku musaza niyo namba isoboka igumisha ibintu gahunda ni kugipfunza igumisha umuntu wajyaho akamenyaho ububanyi n'amahanga bwa francophone bugeze aho commonwealth igeze akabasha kumenya umutekano ubumwe n'ubwiyunge kumenya ubutasabanzi bw'u Rwanda n'ibande ba Odi ari kuva na kera se n'ubizi no kuva bamaze kumenya gukorana n'abandi urumva wajyaho yagira zigzag niyo mpamvu ishobora gutuma haba ibibazo bimwe na bwatwiriye reka dusoze niyo mpamvu bamwita intore izirushina butwiriye butwiriye ubusa iki kiganiro koko nzagaruka ari kumanywa mbabariye gatoya udusegonda ukavuga amwe mu magambo agize iyi ndirimbo dutanga shout out kuri buri kantu kuri buri nguni gatoya cyane gusa kugira ngo indirimbo yageze hanze mugende muyirebe umusaza yarabikoze mureke tumwitorere uru Rwanda yarugiye hagarugira nka paradiso isuku n'umutekano mu Rwanda byo bayihame kandi namwe murabizi tubikesha Kagame abanyarwanda duhitemo neza duhinjana abaturwanya dubaduka nibyo kubacyaha igihugu nitambarare ibipinga katubirwanye umusaza yarahabaye tora Kagame nibatujyanye wewe wicyusha ugukeye kabira amavunja arabuze twifunze Jordani afinyora afinyora abanza arabinyora nyakatsi ihindutse convention none iyo twageze ku niriya nyubako ndayemera ku gipimo cy'uko njyewe mashusho meza cyane muri video vibe bari kuzumba tuzagaruka ukeneye gukora turune ahantu hatandukanye ukeneye abayobozi bakuru bari kutureba ejo bundi baravuze aremuku ari kuvuga ngo indirimbo zimaze kurenga 80 njyewe sinangiye urubyiruko message bayatambutse kandi ibi ni intambwe nziza ku bantu nkamwe murongo murimo n'ejo hazaza y'igihugu ariko abantu bose barabizi ko 15 z'ukwa karindwi tuzatangizwa n'aba diaspora ku itariki 14 15 urubyiruko bose bahamagare ubabwire ngo igihugu nitambarare reka dusoreza murakoze cyane ndabashimiye iki kiganiro nakagaruka tuzajya tugikora kenshi kisubiramo nka kabiri mu cyumweru simbizi turabanza turehe feedback tumenye n'iby'indirimbo ushaka kuzazengurukana uhe umuntu wabageze kuri iyi point and dropping aga comment kuko bwagiye bwira muratwihanganira ariko bwatwawe nubwo bwize reka iki kiganiro muze kugenda ngo wenda muraba mwumva sound muraza kumva sound wenda mutatureba muratangira mutureba mugende mugira gute ariko nyine ni time tugomba kubahiriza ni kwisimeze turabashimiye murakoze cyane ciao ciao.